Asima. Karam. Nizi bite kutaza ngo tugende umuntu w'umuntu. Ah, ibintu by'abakobwa byo kuri muratinda witunganye ibintu kuko biracyagezwe. Nuko nshaje se singomba kwikoraho. Ugende nyine. Narabura icyo umuntu ufite gukora. Uri kundeba se urabona ari nyine. Ngiri burotse tugezeyo pe ndumva mfite amashyushyo kumenya ibintu byifashe warega wasabana namfatiye irembo ngo abanarabimenya n'ibyo bintu mwaganiraga itunganye kuva tugenda ariko urabona ari ibyo gutyo ntabwo ndi bugusebye n'umuntu wakuvuga nabi we yabizira uko yakuvuga kose ibyo nta kintu na kimwe kiba kimwe twagiye sima bundi wambwiye ikintu kitujyanye koko ariko se kuri ubimenye maso wanze kumbwira urabimenya gusa ubyihanganire gisubiza kumva ukihanganire kandi ubyakire gisubiza kiki mama hoya wowe ubyakire urabimenye sirebwa ko nta kibi mwifuriza se mama ni ibintu byiza tugiyemo tugende twitabire utumire hakiri kare mama nakubeshye ndumva afite ubwoba pe mama wambwiye akantu kugira ngo byibuze mese mbikubwirire hano kandi twavuze ko tubivugire hariya tugende urabyumvirayo sibyo nta kibazo mama kandi zikuri umuntu w'umugabo ibyo wumva byose uri bukomere ukomere nyine uhagarare kigabo reka umugabo wese aberaho kuba intwari si ibyo ntumaze gukora se reka tugende ibibazo byawe ndabimenyere ahubwo si inkweto banza n'inkweto ze ntabwo wagenda wambaye izi nkweto ndabyutse n'izindi nkweto nari naziteguye ziri hariya mpagenda mbwira njye kuzikuzana ariko izo nari nateguye nizo zari nziza se abashyitsi bari bagiye kuzana nabo ntabwo barakubwira aho ugeze abashyitsi ntabwo baraza ariko bari mu nzira batinze bari mu nzira tubategereje nta kibazo meze ute se barahite baramutse shange meze neza nyine niteguye abashyitsi ubwo mbona batinze sinzi oya buriya baraza mu kanya ngo tubategereze njye meze neza kuko abantu bamuhangayikire ko mbona meze nk'aho utishimye ubushyashye tutamaze bitoki meze neza nyine katari ku nsanzwe muzi kuko nyine mba nitonze ubundi ubwitonzi ndabizi ko ari ubusanzwe ariko uyu munsi mbonano ndabona bya kabiri sinzi papa ariko n'ubundi kubafasha njye nifitiye ikibazo reka ikibazo kimeze gite se nshaka ko umuntu njye wambangamira njye nawe umike mu rukundo rwacu pe ariko se mwedota umike umukunda bingana iki papa iyo umuntu ambajije icyo kibazo biragora kugira ngo yisobanure mbwira nyine nsobanure urukundo nkunda wumikeye ntabwo nabona uburyo rusobanura gusa ikintu ugomba kumenya kandi ugahora ukizirikana ni uko nkunda wumike ku rwego utabasha kumva handi mubuze
mba numva ibintu byanjye byose byahagaze. So guhera ejo rero ntabwo nishimye iyo hagize ikintu kibangamira umike cyangwa gigashaka kutambika mukundo rwanjye na nabwose. Mayido tayangana sibyo reka gupanika ibintu ngo wumve ko papariga ntabwo nabipanitse. None se yabaye iki? Ari njye wakora iki se? Habaye iki se? Ejo se uko twatashyize ibintu ndabizi ariko se kandi kugaruye ibyejo wowe ihangane dutegereze bashyitsi nibaza uburaza kumenya byinshi nako se abo bashyitsi bazanye iki? Bazanye iki? Uraza kubimenya icyo bazanye wa mukobwa wowe wagireka kwihuta nta kindi cyambangamira mumbabare mundukire umike wanjye pengeye mutazansoza nirukanga ku muhanda. Oya ntabwo ugomba gusara usaze ute se? Ntabwo ugomba gusara wowe tuza utegereze ibyo turi bubabwira sibyo? Kandi nizere ko ibiri buvemo byose ugomba kubyakira uko bimeze kose. Ariko si ibiki njye n'abashyitsi ndumva bananindije rwose. Nyine wowe wihangane utegereze. Ndabona ufite amashyushyu menshi cyane kandi n'ubundi ni mu kanya. Ni mu kanya baraba baje. Ariko urambeshya uzatuma nakikwizera. Ariko mayidota nkubeshye kangahe? Usigaye noneho warampinduye umubeshye? Nose nimba kuva navuka ari bwo mbeshye ubwo mbawe n'iki kenshi. None se nimba ntabwo nakubeshye? Ntabwo nakubeshye nuko hari ibyitambitsemo mugomba kumenya uyu munsi. Papa nsaba nyereka nisubire mu cyumba ngo nibaza ndabimenya ariko njye ikibazo nifite nta kindi. Abundi mama karama urabona ko tugiye kuhagera sibyo? Tugiye kuhagera mbese ikintu nshaka mbwira uze kumfasha basi nyine nimudutindire namwe ndabizi abantu b'ababyeyi hari igihe mugenda mukaganira ugasanga nyine mugiye n'umutundi tuntu n'utundi sibyo? Reka ntago dutinde ariko ubundi mama ndimo ndatekereza buriya nta kuntu umuntu yaba wenda ni wenda nabo mfashe nk'irembo kugira ngo nitsoza kwiga nyine tuzahita dukomeza ari ikibazo. Oya waba wihuse mama ntabwo ari ukubyihutisha. Waba wihuse tuzabitegura kandi urabona ko udasigaje igihe kinini tuzabitegura twitonze reka ndahari ngo ngufashe. Kanose wavuga ko mugiye kuganira ku bikibindi niba atari ibyo ngibyo? Ababyeyi ntabwo bajya buri byo baganira burya mwebwe ntabwo bibareba twe turaganira ibyo tuganiraho birahari ako bikihuta. Za story zawe ndazizi mfashe ugire vuba mu gitondo. Ntabwo nera story nyinshi mwana wanjye wowe. Ya bindi byo kugenda mukaganira ngiye yari gi narambi sibyo? Oya. Usenyeye nakukantu twa wamubaza nacyo bazuma. Ibyo tuzaga. Ega gufata irembo byatuma byibuze nta wundi muhungu namuvugisha. Kugira ngo ye nzasoze kwiga n'imiryango byose byarateguwe kugira ngo tubane. Oya, ibyo ngiye tuzabivuga naho ni njye uzagufatira irembo. Oya muhungu wanjye rwose ntabwo natega ntabwo nakubabaza none ko mugiye bibona Ni isi mandazi. Uriye koze no muhanda bamo za mutiyaje. Nese kuva mu rugo, sukuva mu rugo bakahita bazangara hantu. Nese batuye turaturanye ku buryo baba bahise bagira hano. Wa mwana. Wakitonze kwihanga. Ngiye rwose ndumva nifikira umutima uhagaze ndumva ntazi ibintu bigiye kubera hano.
guhumura nakiriho sibyo sinzi nta kintu kimutameze neza umutima wanjye urabimbwira urihangana nakiriho cyabona twategereje kugeza n'aya masaha ubuse bari kuva mu yihe ntara wenda mashaka ko bagize ikibazo mu nzira wakihanganya tugategereza kuri bubabone n'ubundi ko ntakiri gusibyo kubabona cyane cyo bashaka umuntu ategereza kanya nyine wihangane utegereze sibyo ntacyo nyine papa wasereka tugategereza ko nyine bati nyine ihangane ba mukobwa sibyo ihangane utegereze n'ubundi ama iminota isigaye ni mike bagiye kugira hano sibyo ahubwo se papa neza mwa tata nizeye ko nibahagira uri butubwire ko nyine udushyigikiye mu rukundo rwanjye nawe mike sibyo kandi nyine njye nawe mike turangiza kwiga uzanadukorera ubukwe njye nawe mike tukabana sibyo papa ahubwo ndumva abantu bakomanga genda urebe ko baba aribo baje cyane biteye ubwoba kuko njyewe twaraganiye cyane igihe kinini cyane rero ndumva abo bana twabareka bakikundaniza kuko se ubundi ibyo by'amasano bivuze iki ngo yego abana nimba bikundanira bakabamaranye imyaka urabizi nabo babana bahuje amaraso si iby'amaraso ni ibiki mwereka amenya kuri papa wabo yego nyine ndabyumva ko ni papa ariko njye ndumva nta mpamvu yo gutandukanya abana bikundaniye nyuma yaho baramutse babaye byazabagiraho ingaruka isingaruka ibi birashoboka ibintu byanyu rero by'amasano ntabwo bishoboka ubuse turabigenza gute abo bana ntabwo sinzi ko kubatandukanya bizashoboka ntabwo bishoboka biza abana ukuri ko bitari buze koroha kubatandukanya nta kindi gisubizo gihari bwiza abana kuko rebere ariko reba igihe giciye igihe giciye abana bazi ko bakundana nta kibazo nta bintu by'amasano basi urumva turi mubabwire gute abana nta kosa bafite kosa ni iryacu ndabyemera ko kosa ni iryacu nuko rero twakoze amakosa natwe tugomba kuyakosora bwiza abana ukuri buriya baramutse abana banyu nyuma yaho bazamenya ukuri kandi byaza bababaza kurushaho kurenza uko byababaza ubungubu byaba byiza rero kubatandukanya bitari bworohera
oya byaba byiza tubabwije ukuri ukuri ukajya ahagaragara turahera herera urababwira nyine wowe oya ndo kuri papa wawe ayi ni wowe wabwiye Histoire siranga uri murebona gute giye kumba ni bintu ataramuhurushiri ndumva mfite ubwoba pe Shiri nange ndabona ibintu byakomeye pe sinzi iki kibazo kiri hano Shiri uri kubona gute kuko Ndabizi ndimo ndabibona mama arashaka dutandukana giye kubikora pe ndumva mfite ubwoba gusa basi bawo nsezeranye yuko tugiye kurwana ku rukundo rwacu ngene Shiri urabizi ariko ngende gukunda kandi urabizi nta kindi kintu ukeneye cya gihamya kikomeza ngo ukunde sibyo Sheri sinagusezeranyije yuko nge nawe tuzabana rero ngusezeranyije ko ndi bukore buri kimwe kugira ngo nge nawe dukomezanye ahubwo nawe nkeneye kuri buze kuntera ingabo mu bitugu uramfashe Sheri I promise sibyo reka turwane ku rukundo rwanjye nawe icyaba cyose Sheri numvire mama wawe sibyo Njye urabizi ko papa adushyigikiye nubwo wundi ibyo turi kubona nga bidasobanutse ariko reka turwane ku rukundo rwacu Sheri ibyo nagusezeranyije nubwo mama yawe ihagararaho njye mfite umutima uhagaze ndabizi ufite umutima uhagaze gusa ndagusezeranya yuko nubwo mama yakomeza gutsimbarara uko biri kose njye nzakomezanya nawe wese kadukora ibishoboka byose reka Sheri twanakwinginze tujye kwibanira ahandi yes twakipasi twigendere ntabwo nkeneye kumenya ikinyoso reka twigende tujye gushaka kandi ahantu tubonye nawe urankunda se tuzishyira iyi ni umuryango shira urankunda ndagukunda mbabarira sibyo babe hari ibintu ushaka kandi bidashoboka uyu ni umuryango tuzishyingira tuzabaho gute abana tuzabyara se ntabwo tuzabereka iyo dukomoka uko biri kose birasaba yuko tubicara tukabaganiriza bakabyumva ese ubundi kibazo kirihe nange uko byanshanze nange nicyo dukundana nawe ese umike ko nahereye kera mbikubwira ati mama wawe ntakankunda burasuri kubitera cyane ndabona byikuba n'ose ku kibazo wotse bakagenda nta kintu ngo tubwiye rero ibintu ndumva bitoroshye aba byoroshye umuntu bitoroshye ubundi kwibazana turi bubihere umba nako maze ariko uri bimfashemo utamerera umupira ngenye ariko biragoye biragoye ariko rero nta kundi byagenda ibi bintu n'ubundi bagomba kumenya byanga bikunda bagomba kubimenya bakamenya ko bafitanye amasano ndetse ya hafi kuko dukomeje kubigira kubiceceka byazazana ikindi kibazo kandi nanone byazababaza kurushaho nibyo nakubwiraga ndumva rero nako ntitwabigenze n'ubundi bazatinda kubyakira no kubyemera ariko n'abana bacu nyine tugomba kubabwira nako ntitwabigenze oya gutinda kubyakira ntabwo babibura nuko bigiye kubahungabanya ntabwo byabura ariko umwana wanjye nirinda ikintu babaza bazagenda babyakira nari naramusezeranyije reka ko nazamubaza umukobwa wanjye none se ngeze mbwira umuhungu wanjye ko nzamubabaza none njye nari narabasezeranyije ko ngomba kubashyigikira ibaze ninjye nabyivugiye ibaze rero ko njya gutinyuka kubabwira ngo mufitanye amasano nyine ni ukubabwiza ukuri kandi umuntu akomeza akabasaba imbabazi akababungabunga nta kundi rero reka tugende twinjire tubabwire uko bimeze ariko biragoye biragoye ariko nta kundi nyine akaje karemera se papa ibi ni ibiki natubwiye ko muri guca ibintu hirya bino ni ibiki mudusobanurire papa ibi ni ibiki ariko miki bino ni ibiki
papa nkeneye ko nsobanurira bino bintu ngiye umva ni mu rujijo neno condition de morero nya indi yazeje gata uvuze ngo iki papa habaye iki habaye iki papa ko nibwo papa habaye iki Swinging, Chico. Papa. Even if you check on the Kubona Hano. Vanava, they can be beaded. Yet in your co op get a co, woe no mongo wine. We need papa wine. Coquitty. We need papa wine. Bivuze ngo iki rero ntabwo mbyumva ntabwo mbyumva hoye ni papa wawe ntabwo mbyumva iki iyi ni papa wawe ni ukuvuga ngo mufitanye isano oh god papa ibi ni ibiki ndikumva ibi ni ibiki ndikumva papa ibi ni ibiki I'm not sure what you're doing. Uyu nguye ni we papa wanjye. Oya, umike ko, umike, usoratemiye. Oya. Wibyemere. Ahubwo mbwira dialogue muri mo nizihe. Papa wanyu. Dialogue muri mo nizihe. Ese ko mutari kumbwira. Naho ibyo byose by'amasano ibyo byo mushaka ikintu mutubwira. Nge na mfite isano na umike mu buryo. Niko bimeze mwana wa rasetse. Ahubwo mutubwire muvuye hanze kuvugana ikibazo tubimenye. Mutubwire ni ibiki muvuye hanze kuvugana mwe kutujijisha ngo nimba mushaka ko tutabimenya rebe ko tubishyebeye. Ngakubwira. Yes. Pero nkuko bivuze bamwe amike. Oya, tambwe kare ibyo. Amike ni musaza. Oya, oya. Mwembi mwa. No. Shiri cyawe mu baratubiye. Shiri cyake. Mike. Mike. Ngo papa jambeshe uri animyo. Kandi ndabizuko mama tajya mbeshe. No, I don't want to ask you. I'm going to be. I'm going to be. It's okay. It's okay. Baby, I'm going to be. Babe, Shady.
ntari buriya wasangamo baratubeshya. Bishoboka. Ntabwo bishoboka. Teri nagusezeranyije kare urukundo rwanjye. Nagusezeranyije ko nzakubera umugabo wifuje kugeza ubuzima bwawe bwose. Ndagusezeranya ko nzakomeza kubera umugabo. Prima mora, mora njye ndakeka mora tubeshya pe. Ndagukunda, ndagukunda cyane. Umike. Ndagukunda papa ntangajya mbeshya. Ndabyumva. Ndagukunda papa njya mbeshya Briyani mbyo. Gusa njye umutima wanjye wanze kumyakira. Ama njye uturi ku mutima. Nanjye wanjye wanze kubyakira. Mbabarira tuceke ni ukuri. Ndagukunda. Miki. Mana yanjye we, mana yanjye we, mana yanjye we. Ndakora iki koko? Miki. Shiri ndambwira ikintu tugiye gukora. Mbabarira wirira basi. Mbabarira wirira. Shiri mbwira ikintu tugiye gukora. I don't know what I'm doing. Mbabarira mbwira ikintu tugiye gukora. Shiri. Mbabarira wirira. Mbabarira wirira utaza kurwara umutwe, sibyo? Shiri. Ubu koko urukundo rwanjye nawe ruhagaritswe n'isano dufitanye. Turi abavandimwe. Yenda ngo mbye. That's not possible. Mbye. Niko, urabona ibintu byose bibaye? Iyo utaza kudute. Urukundo rwawe rurarwangiritse gutya. Ayi urabona amakosa twakoze akaba agize ingaruka kuri aba bana, urukundo rwawe rukaba rwangiritse. Byose si wowe. Rwose mugore mwiza, nanjye ntabwo yari njyewe. Sibyo, nanjye ntabwo yari njyewe. Urabizi ko ndumva nanjye mfite isoni n'ikimwaro cyinshi cyo kuvuga bino bintu, ariko urabizi ntabwo ari ukukwanga. Ntanubwo nabangaga, ariko nararebye mbona reba ukuntu wangana. Urabizi ko wari ukiri umukobwa muto ukiga utaruzuza n'imyaka y'ubukuru. Nararebye rero mbona nshobora gufungwa, mpitamo kugenda mu gisirikare. Nuko rero nuko byangendeke, ariko rwose mbabarira nyumve. Aho ugarukiye se wakoze iki? Reka nkubwire, aho ngarukiye narabashatse ndababura. Vuga ko washatse abandi, ntiwishakiye undi mugore? Ukatwibora tukabaho twenyine mu buzima bwacu twenyine, ukagenda ukaryoha n'undi mugore mukamera neza. Wigeze udutekereza? Umuntu wambabaye ukanyumva. Ndabizi ko biranababaje, nta nubwo mbihakana ko bibabaje, ariko ntabwo nanjye yari njye. Warakoze. Ni ukuri ukwiye kunyumva muri aka kanya. Warakoze nta kindi. Ndabizi ko nakoze amakosa kandi ndanayemera, ariko aka kanya twari dukwiye kongera tukihuza, sibyo? Ndakwinginze mbabarira. Mbabarira nkosora amakosa nakoze, tubashe kongera kurera abana twabyaye. Urabizi ko abana ari abacu twebwe. Ndakwinginze rero umbabarire, umpe imbabazi, ariko twongere wanyemerere ukambere umugore tugafatanya kurera aba bana twabyaye. Ndakwinginze no kuri mbabarira. Nje nciye bugufi ngusaba imbabazi, ndagusaba umbabarire, umbere umugore, dufatanye kureba abana twabyaye, sibyo? Aba bana ntubihakare bakeneye kurerwa turi kumwe. Niba numvise neza umbwiye ngo nakubera iki? Ndimo ndagusaba nkwinginga ngo umbabarire, umbere umugore, tubane, dufatanye kureba abana twabyaye, sibyo? Ntabwo nshaka ko abana bongera kubaho uko biri n'ababyeyi. Mbabarira, ndakwinginze mugore mwiza. Ikibazo. Urabyemeye? Urakoze mu kwimara imbabare aho mu buhobe. Urakoze mugore mwiza. Erega ndabizi ko n'ubundi umutima wo kwihangana ari uwawe. Urakoze kumpa imbabazi mugore mwiza.
Sheri na komike kundo Sheri wanjye n'ubundi Sheri dukore pangwe ikintu tugiye gukora dukore iki koko dukore iki komike reka duturuke dushaka tujye turajya hepe turajya hepe katwigendere basi aho tugenda naho tutari mu rugo reka twiturukire komike komike twiturukire iki ni gahunda yo gusiga mama mfite turabavandimwe njyewe se nakugira ibyo nashaka kumva umwiga njyewe nsere n'imwe nk'umuhanda umwiga njyewe nsere njyewe nsere ntabwo nshaka se gatuza inyumve reka duturuke tugira dushaka hano tu gatuza inyumve basi oye banza umbwire ko byemeye tuza inyumve mbanza ubwo icyo nshaka kukubwira ahantu twajya nta kintu dufite nge nawe twabaho gute twabaho gute njye nkeneye kubona amahoro yacu indi njye nkiri imbere ibindi ntabwo mbyitayo hanyuma twatekereza ko tuzabaho gute sheri komike tuzabaho gute komike sheri ngambwira